ndabaramukije amahoro abonerwa ubusatava ahandi kireka ku Mana Data no ku Mwami wacu Yesu Kristo abane namwe. Uyu munsi dufite igice cya kabiri cya cyigisho cyacu twatanze igice cya mbere kivuga ngo Kristo Yesu afite ububasha bwo gufata imiyaga. Turasoma mu rwandiko rwa kabiri intumwa Paulo yandikiye itorero ry'Itesalonike ibice bibiri umurongo wa 7. Turasoma n'umurongo wa 8. Dusome mu izina rya Kristo Yesu. Kuko amayoberane y'ubugome n'ubu atangiye gukora, ariko ntazahishurwa kiretse uyabuze ubu akuweho. Kuko ntazahishurwa kiretse uyabuza ubu akuweho. Umurongo wa 8. Nibwo wa mugome azahishurwa, umwami Yesu azicisha umwuka uva mu kanwa ke akamutsembesha kuboneka kwe. Amen. Dusenge. Turamushimiye Mana ko watanze Kristo Yesu akaba incungu y'ibyaha. Igikorwa Kristo yakoze ku musaraba kiduhesha kwizera turagishimye, kandi turamushimiye ko Kristo Yesu afite ububasha bwo gufata imiyaga, kabone n'imiyaga ya Antikristo. Mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Amen. Muribuka ko mu cyigisho cyacu cya mbere twasomye mu byahishuwe igice cya 7 umurongo wa 1 wa 2 n'uwa 3. Tugakuramo urufatiro ruvuga ngo Kristo Yesu afite ububasha bwo gufata imiyaga ndetse n'ubukana bwayo. Uyu munsi dufite igice cya 2 kivuga ngo Kristo Yesu afite ububasha bwo gufata imiyaga ya Antikristo. Turavuga ingingo ebyiri. Mbere yo kuzivugaho nakwibutsa gukanda subscribe nyuma ugakanda niyo nzogera kugira ngo ibibyigisho bijye bikugeraho nta yindi nteguza. Murakoze. Turareba ingingo ebyiri. Iya mbere iravuga ngo Paulo n'Abatesalonike. Ingingo ya kabiri iravuga ngo Antikristo mu byiciro bibiri. Paulo n'umwe witwaga Sauli wari ufite ububasha mu by'ubu buzima bwo kwisi, ariko muri 35 mu kinyejana cya mbere aza kumenya ko hari undi munyabubasha, Kristo Yesu, ufite ububasha busumbye bw'abatuye isi bose, akaba afite ububasha bwo gufata imiyaga. Ni Kristo Yesu. Turabisanga mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ibice 9. Sauli yaje kwitwa Paulo, abo muvuga butumwa bwiza bwa Kristo Yesu. Aha harimo ikigwa rutura. Hari abantu bajya bibwira ngo baba bakomeye mu by'ubu buzima bwo kwisi, maze bikaba byababuza kwemera icyo Imana yakoze muri Kristo Yesu igihe ukemera gukira urubanza rw'ibyaha. Ntabwo ari byo. Ntaho twagera mu by'ubushobozi ubu cyangwa buriya ngo bitume tutemera Kristo Yesu ko ari umwami akaba n'umukiza w'ubugingo bwacu, ndetse tukagendana nawe. Rega nibwo buryo bwiza kugendana na Kristo no kumwemera ko ari umwami akaba n'umukiza, kuko niwe ufite ububasha bwo gufata imiyaga. Iyi si bamwe imiyaga, iyi si ubu se ntangero ufite zakugaragariza ko Kristo Yesu afite ububasha bwo gufata imiyaga. Ajya yifata Kristo Yesu akayishwigereza, kabone nubwo yaba ari imiyaga ya Antikristo. Paulo mu rugendo rwe rwa kabiri niwe wakoze ivuga butumwa bwiza bwa Kristo Yesu i Tesalonike. Tesalonike ni intara ya Makedonia. Mu gihe cy'ubwami bw'Abaroma niyo ntara ya Makedonia yari ifite umurwa mukuru witwaga Tesalonike, hari hakungahaye cyane. Paulo mu rugendo rwe rwa kabiri yarahageze avuga Kristo Yesu uburyo afite ububasha bwo gufata imiyaga. Avuga uburyo Kristo Yesu ari we Mesiya wahanuwe mu isezerano rya kera. Mesiya ni uruheburayo, mu rugiriki ni Kristo. Mu kinyarwanda bivuze uwasizwe amavuta n'Imana. Kristo yasigiwe amavuta n'Imana gucungura inyoko muntu. Tukomeze kugira umutima uhagaze. Kristo Yesu afite ububasha bwo gufata imiyaga. Ababwira uburyo Kristo Yesu yagombaga, ubuhanuzi buvuga ko yagombaga kunyura mu mwari Mariya akabaho mu buzima bw'ibitangaza, kandi igihe cyagera akicwa agapfa ariko akazuka. Oh haleluya! Tumwa bwiza bwa Kristo Yesu ko bwanditswe na Yohana mu bice 10. Kristo ubwo arivugira ngo mfite ububasha bwo gutanga ubugingo bwanjye, ariko mfite n'ububasha bwo kubwisubiza. Aravuga ngo akazuka.
avuga uburyo nta wundi agakiza kabonerwamo kireka Kristo Yesu. Ari kwigisha ibyo i Tesalonike yahamaze igihe cyagera ku kwezi, ni igihe gito. Ariko abayuda bumvisha izo nyigisho n'uburyo abantu bari kwizera Kristo Yesu ari benshi, bagira ishyari ngo bafata inzererezi zo mu maguriro rwose ngo barazijyana ngo zijya gushinja Paulo ko yavuze undi mwami utari Kaisari. Icyo cyari cyaha gikomeye, cyari cyo kurwanya ubutegetsi bw'abaromani. Ariko Paulo yabimenye mbere arahava. Aho yaracumbitse kwa Yasoni, izo nzererezi ziramufata, zifata Yasoni zimukururira mu manza. Buryo urubanza ni umuyaga, Imana igiturinda n'imiyaga y'imanza. Ngo Yasoni, ariko Kristo Yesu afata umuyaga w'urubanza, ngo kuko Yasoni yabahaye amafaranga bamaze kubona icyo ashinjwa, ngo ari uburyo bwo kurementanya, bwari uburyo nyine bwo gushaka kumurimiranyiriza hitaka. Satani hari igihe abona umuntu wizera Kristo Yesu agashaka kumurimiranyiriza hitaka, ariko ntacyo bitwaye. Dufite Kristo Yesu ufata imiyaga, ukabona uraramutse nejo ukabaho. Mbese ubwo wowe nta bihamya kamarampaka ufite bigaragaza ko Kristo Yesu afite ububasha bwo gufata imiyaga? Arayifata, arayijwigiriza. Satani yaratsinzwe. Mbese aho wamenye rya zina ryiza y'umukiza wacu Yesu, riraririmbwa muri isi yose, rivugwa mu bantu bose. Yasoni wacumbikiye Paulo yisubiririwe Kristo amaze gufata uwo muyaga, ariko Paulo yari yahavuye. Paulo amaze kuhava, habonetse abo barwanya ubutumwa bwiza bwa Kristo Yesu, bakoresha inyandiko mpimbano ivuga ngo itorero ryamaze kuzamuka, bateza inyigisho z'urudubi, ku buryo habonetsemo n'abigisha bavuga bati nimurenganye abo bizeye Kristo Yesu, ndetse mujye mubabwira yuko ibyo Paulo yababwiye ko itorero rizazamuka, ngo Kristo azarizamura, ngo n'ibindi atari byo, ahubwo ryarangije kuzamuka. Timoteyo na Sila bageze i Korinto, kuko bo bari basigaye i Tesalonike, babibwira Paulo. Paulo niko kwandika urwandiko rwa mbere n'urwa kabiri uko zakurikiranye. Rero ntabwo hanaciyemo igihe. Rero icyabayeho, Paulo arabasobanura, arababwira mu gice cya kabiri ngo ntihakagire ikibahagarika umutima. Umuvugabutumwa bwiza bwa Kristo Yesu niyo buhungiro. Ndakubwira ngo ntihagire ikiguhagarika umutima, nubwo yaba imiyaga ya Antikristo. Ubu turi kubona utuvideo tukumva bavuga ngo Satani, ngo Illuminati, ngo imiryango yo mwibanga, ngo dore ngo Abanyamerika, ngo dore ngo Vicarious Fidelity, biriya ngo 666, ngo iyi mibare ngo ni ikimenyetso kigiye gushyirwa ku bantu, ngo rwose ngo ibintu ngo byakomeye, ngo dore ngo ibyo kurya ngo tuzabihabwa ngo duteweho kashe. Ntihagire ikiguhagarika umutima. Dufite Kristo Yesu, dufite Kristo Yesu ufata imiyaga ya Antikristo. Ntihagire ikiguhagarika umutima. Mfite icyo kuvuga, nubwo wowe uvuga ngo Illuminati n'ibindi, waba waraganiriye na Satani mbona nkubone akakubwira ko Illuminati agiye gushyira ikimenyetso ku bantu, hagiye kubica bigacika n'ibindi, ibyo ntacyo byaba bibwiye abizera Kristo Yesu, kuko Kristo Yesu twe tumwizera twamaze kumenya ko afite ububasha bwo gufata imiyaga, ndetse n'imiyaga ya Antikristo. Kristo afite ububasha. Paulo abwira Abatesalonike, ibitureba uyu munsi, arababwira ngo ntihagire ikibahagarika umutima. Nubwo rwaba urwandiko, ibintu by'inyandiko mpimbano, ibyigisho bidafata, nubwo rwaba urwandiko ruvuga ko rwavuye kuri nge Paulo n'abo dufatikanyije, nubwo yaba amayerekwa cyangwa abigisha, ntihagire ikibahagarika umutima, kuko amayoberane y'ubugome uwo mubi n'ubu yatangiye gukora. Paulo yavugaga mu kinyejana cya mbere, aravuga ngo ariko ntazahishurwa, niko twasomye, kiretse ikimubuza gikuweho. Iryo ni itorero. Itorero ririmo umwuka wera, itorero Kristo ari muri ryo, kandi uwo Kristo afite ububasha bwo gufata imiyaga. Nta mpungenge abizera dufite n'imiyaga ya Antikristo, Kristo arayifata. Paulo
arababwira ngo kireka itorero ritandukanyijwe n'isi, ngo nibwo azatangira gukora uwo mugome. Ku murongo wa 8 yabivuze ngo uwo umwami Yesu Kristo umwami wacu azicisha umwuka uva mu umva ijambo rya Kristo ryonyine ngo Kristo gukuraho antikristo ntabwo bizamusaba ikindi, ni ukuvuga gusa ni mu buryo bworoshye. Ijambo rya Kristo azategeka. Ubu kuba antikristo ari gukora ni ibintu bisanzwe. Antikristo mu cyiciro cya mbere ariko ni uri gukora ngo uwa Kristo azicisha umwuka uva mu kanwa k'ubumana nyine bwa Kristo. Aravuga ngo akamutsembesha kuboneka. Iri jambo akamutsembesha kuboneka ke rivuze ngo akamuhanagura bidasubirwaho. No cukumbura uzumva ko mu zindi Biblia akamuhanagura bidasubirwaho. Oh haleluya, dufite Kristo Yesu ufite ububasha bwo gufata imiyaga. Iyo yari ingingo ya mbere. Ingingo ya kabiri, antikristo mu byiciro bibiri. Cyiciro cya mbere cya antikristo ni antikristo wabayeho mu kinyejana cya mbere. Yohana mu rwandiko rwe rwa mbere ibice 2 umurongo wa 18 yaravuze ngo hariho n'abantikristo benshi. Mu kinyejana cya mbere bariho, ubu bariho. Ntabwo ndi bukwizeze ko ibintu biri bugende neza ku isi isigahinduka paradizo. Reka. Antikristo mu cyiciro cya mbere nyine urwanya Kristo. Anti nurugira ikintu kurwanya Kristo Yesu wasizwe amavuta n'Imana. Rero antikristo nyine agumya agirira nabi ariko nabatizera Kristo Yesu, kuko abizera Kristo Yesu dufite ububasha duhabwa na Kristo bwuko antikristo ntacyo tuvugana nawe, kuko Kristo wacu afite ububasha bwo gufata imiyaga. Antikristo rero mu cyiciro cya mbere yabayeho, ariho, ari bunakomeze yihisha inyuma y'ibi mubona byose, ibyorezo, intambara z'ibyihebe, amakimbirane mu miryango nibyo. Ariko ntacyo bivuze kuko dufite Kristo Yesu ufata imiyaga ya antikristo. Hari antikristo mu cyiciro cya kabiri, niwe rero wavuzwe udashobora guhishurwa itorero rikiri mpaka itorero ritandukanywe n'isi. Buri itorero niritandukanywa n'isi twizamukiye abizera, abazasigara batizeye Kristo Yesu bazavuga bati tujye gufata imitungo yabo, bibwira ngo ko babonye imari. Twebwe tugomba gukora tukagira imitungo abizera Kristo Yesu, ariko imitungo ntabwo izatubuza kuzamuka ngo dusange umwami wacu dukunda ufite ububasha bwo gufata imiyaga. Bazavuga ngo tujye gufata imitungo yabo ngo bagiye. Rero ikizabaho na antikristo mu cyiciro cya kabiri, uwo antikristo ngo uzaba wigira Imana, azashinga ubutatu bwa Satani. Satani urwanya Imana, antikristo urwanya Kristo, umuhanuzi w'ibinyoma urwanya umwuka wera. Ngo bazabwira bazaba basigaye itorero ryazamutse bati turabashimiye cyane rwose. Ngo bazashimira bazaba basigaye ngo kuko mutiruhije musenga mujya mu byo kwizera. Ngo abo bantu bazaba basigaye nabo bazishima ngo kuko batazaba bari bakamenya ukuntu bigiye kubagendera. Ngo azatangira akora ibintu by'ibinyoma, bitangaza by'ibinyoma, ngo noneho ariko mu gihe gito abo bantu bamenye ko ari umunyabinyoma. Nibamenya ko ari umunyabinyoma azatangira kubica urubozo, ngo itorero rizaba ryazamutse. Ariko igihe itorero rikiri hano mu isi, Biblia yatubwiye ngo iyi ngingo igibwaho impaka cyane, abantu bakayivugaho uko bashaka, ariko umuvuga butumwa bwiza bwa Kristo Yesu niyo buhungiro. Ukuri tubonye muri Biblia ndakugutangarije, uwo antikristo wo mu cyiciro cya kabiri ntashobora gukora itorero rikiri mu isi. Ukora ni uwakoraga no mu kinyejana cya mbere. Uwo nguwo rero uwo mugome gukora kwe byari biriho no mu kinyejana cya mbere, kandi arakomeza kore. Ariko humura kuko dufite Kristo Yesu ufata imiyaga ya antikristo. Murakoze cyane. Humura, ntihagire ikiguhagarika umutima, yaba inyandiko baba bigisha, kuko uwo mugome ntashobora guhishurwa wo mu cyiciro cya kabiri kirekumubuza gukora ari we torero akuweho. Dusenge. Turagushimiye Mana ko ufite ububasha, kandi turagushimiye ko watanze Kristo Yesu ufata imiyaga. N'izina rya Kristo Yesu, amen. Amen.